mu Burayi honyine hari injangwe zirenga miliyoni 100 mu gihe hari imbwa zibarirwa muri miliyoni 80 zonyine. Imbwa zizwiho kubaha cyane no kudakunda kuba zonyine, mu gihe injangwe ikunda kubaho yonyine no gukunda ubwigenge. Ntabwo nzi niba mwarigeze mubona injangwe ikurikira nyirayo igihe itarimo kumushakaho ibyo kurya. Ishobora kwemera ukayiterura, ariko ibikora iyo ibishatse. Ntacyo ushobora kuyikorera ngo uyishyiremo ubwo bushake igihe yitabishaka. Ni inyamaswa igaragara nk'ituje kandi y'inyamahoro. Ifite ubwoya wakwishimira gukorakora, nyamara imbere muri yo, mu mutwe wayo no mu mubiri wayo, ni inyamaswa y'inkazi y'impigi ikomeye. Umubiri wayo waremewe guhiga no kwica. Hafi 96% by'imiterere yayo n'imyitwarire yihuje n'urusamagwe. Iri mu muryango w'izitwa félin. Félin banazita injangwe nini. Ni ziriya nyamaswa zose z'inyamabere, zikabira indyanyama zifite inzara zityaye, zikagira umutwe wiburungushuye, amenyo 30 asongoye cyane. Mu kugenda kwazo, intoki zigenda zishinga hasi. Zirasimbuka cyane kandi zikamenya kwiruka. Izi ni inyamaswa zirimo injangwe, iyi ngiyi tworora, ingwe, urusamagwe, intare, iyitwa puma cyangwa se guépard n'andi moko menshi. Izi zose bazita injangwe nini. Zose zifite imyitwarire imeze kimwe neza, ariko injangwe yo twayizikuyemo tuyikura aho ngaho mu gasozi turayorora, maze isa n'ituza, ariko mu mubiri wayo no mu mutwe wayo iracyameze nk'ingwe cyangwa se urusamagwe. Kwica biracyari mu miterere yayo, kandi ni nacyo cyatumye abantu batangira kuyorora. Bayishakagaho serivisi yo kujya ibicira imbeba zaboneraga imyaka. Usibye ko bamaze kuyihindurira inshingano, ariko si imiterere yayo y'ubuhigi no kwica ishobora kuyireka. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Kubera iki inyamaswa y'impigi ikomeye kuri uru rwego yemeye gutuza igatura mu munezero wo mu nzu zacu, kandi muri yo ibizi neza ko ari inyamaswa yifitemo kwica? Mu gihe cy'imyaka miliyoni 10, injangwe yakomotse ku bakurambere bayo babaga mu mashyamba yo muri Aziya y'Uburasirazuba. Inyura mu butayu bwo mu Burasirazuba bwo hagati, none dore yageze mu ntebe no mu buriri bwacu. Reka tuvuge kuri iyi nyamaswa y'inkazi yatwihishemo, ikihindura akanyamaswa keza kitonda kandi gateye ubwuzu. Nyamara imbere y'uriya mutuzo hihishemo inyamaswa y'inkazi yaremewe kwica izindi. Niba woroye cyangwa se warigeze korora injangwe, uwo mugono wayo ushobora kuba uwuzi. Zikunda kuryama mu ntebe cyangwa se ikaba yanagusanga mu buriri ikurikiye y'ubushyuhe. Ni zimwe mu nyamaswa za nyamwigendaho kandi zikunda kubi. Ntabwo zikunda kugendana hagati yazo cyangwa se ngo zikunde kugendana n'abantu cyangwa izindi nyamaswa, keretse iyo zibifitemo inyungu. Zibaho zituje, ariko rimwe na rimwe zikitwara nk'indwanyi z'inkazi kandi z'inyamahane. Zimaze ibihumbi by'imyaka zibana natwe, ariko ziracyitwara nk'inyamaswa z'igasozi, gusa ntabwo bitubuza kuzikunda. Mu Bufaransa, injangwe zorowe zikubye imbwa inshuro 2 mu bwinshi. Mu isi yose, injangwe nizo nyamaswa zororwa n'abantu bakazikunda ari benshi kandi cyane. Ibi ngibi ariko ntabwo bishingiye ku mumaro zifitiye abantu, ahubwo bishingiye ku kureba ubwiza bwazo, gukina nazo no kuzikorakora. Kugira ngo tumenye ibanga zakoresheje ngo zikundwe bene aka kageni, reka duhere ku ntangiriro. Utujangwe tw'utwana iyo tukivuka tuba tugomba kubeshwaho na nyina 100%. Ntabwo tuba tubona, nta nubwo tuba twumva. Icyumviro cyatwo cyo guhumurirwa nicyo kiba gikora neza, ku buryo dushobora kumenya aho twerekeza imitwe yatwo mu gihe cyo kubwagaguza. Ibyumweru bya mbere by'ubuzima bw'akana k'injangwe nibyo bigena icyo kazaba cyo mu buzima bwose. Iyo kadahuye n'abantu ngo bamenyane mu gihe cy'amezi 2 ya mbere, kaba gafite ibyago byinshi byo guhinduka injangwe y'igasozi, inturo. Utujangwe tw'utwana tumaze igihe gito tuvutse, tubeshwaho n'imikorere y'imibiri yatwo yifitemo ubuhigi mu maraso, ariko nanone ubwiza bwatwo ku isura butuma abantu badukunda, nabwo buri mu bitubeshaho.
mu gisobanuro cya nyacyo cy'amagambo akajangwe gato kaba ari keza ku isura. Hari abantu benshi bavuga ko ariyo nyamaswa ifite isura ikurura urukundo n'impuhwe by'abantu benshi kurusha izindi nyamaswa zose. Urukundo abantu bakunda utwana tw'injangwe ntabwo rupfa kwizana gutyo gusa. No muri siyanse hari igisobanuro cy'inkomoko yarwo. John Bradshaw azi cyane imibereho y'injangwe n'imibanire yazo n'abantu. Mu 2013 yanditse igitabo akita Cat Sense, maze gitoranywa na New York Times nka kimwe mu bitabo byaguzwe cyane muri uwo mwaka. Dufite impamvu nyinshi zidusunikira gukunda utwana tw'injangwe. Iya mbere ni uko tuba ari duto. Iya kabiri ni uko tuba dufite intege nke kandi dufite ubwoya bworoshye bushimishije kubukoraho, kandi tugakunda gukina. Ibi byiyongeraho ko imwe mu miterere y'imibiri yatwo izamura urukundo kamere rw'abantu. Déclenchons-nous des émotions très primitives. Iyo bafashe ifoto y'akana k'injangwe bakayishyira muri mudasobwa maze bakayihindura ku buryo izuru cyangwa se umutonzi wayo bawugira muremure ugasa n'ukweduka werekeza hasi, amaso yayo bakayagabanya bakayahindura mato cyane ku buryo amera nk'utudomo, uhita ubona ya njangwe ihindutse ku buryo itakaza igikundiro kubera ko iba yahindutse nk'izindi nyamaswa zose z'inkazi. Imwe mu mpamvu amaso y'utwana tw'injangwe ndetse n'akanwa kayo gato bikurura urukundo rw'abantu benshi ni uko ibyo bimenyetso bibiri bibibutsa ikindi kinyabuzima bakunda kurusha ibindi byose: abana b'abantu. Imibiri yacu ikozwe ku buryo byanze bikunze dukunda amasura y'abana b'ibitambambuga. Nk'uko amasura y'ibitambambuga bigenza, amasura y'utwana tw'injangwe nayo atuma mu bwonko bw'abantu benshi havubuka umusemburo witwa dopamine. Abantu bamwe bawita umusemburo w'ibyishimo. Ni umusemburo ugusunikira gusubiramo ikintu wari umaze gukora kuko cyakuryoheye mu kumva cyangwa se kubona. Hari ubushakashatsi bwagiye bukorwa kuri iyi ngingo bukagaragaza ko kwitegereza abana b'ibitambambuga barimo gukina ndetse no kwitegereza utwana tw'injangwe turimo gukina byombi bituma babireba bashishoza cyane, kandi imibiri yabo ikitonda cyane mu byo ikora byose, isa n'iyirinda kubahutaza. Inzira irimo umwana ukambakamba cyangwa se irimo akana k'injangwe, abayirimo bose mu buryo batazi bayigendamo bashishoza cyane ngo barebe neza aho bashinga ibirenge. Buri wese muri twe umubiri we wifitemo ubushake n'ubushobozi bwo kwirinda guhutaza ibi binyabuzima bibiri by'intege nke. Na bya bipupe bikozwe mu bitambaro n'ipamba, bya bindi abana bakinisha cyangwa se abantu bararana nabyo, ababikora babiha amasura ameze nk'ay'utwana tw'injangwe hagamijwe gukurura amarangamutima y'umuntu. Babiha imitwe yiburungushuye, amaso manini n'amazuru mato, bagamije gukangura urukundo rw'abantu. Nzi abantu bakuru bakunda ibipupe bikozwe mu ipamba n'imyenda. Babitaka mu nzu zabo cyangwa se mu modoka zabo. Kuri internet video nyinshi zisekeje ziba zirimo abana b'injangwe. Hari amamiliyoni y'abantu buri munsi bareba aya mashusho y'utu tujangwe bakanayahererekanya ku mbuga nkoranyambaga. Kuri iyi si inyamaswa zose ziri mu bwoko bw'injangwe, ubwo ni ukuvuga injangwe zo mu ngo, iz'igasozi, ingwe, intare, urusamagwe n'izindi, zibaho ubuzima bwa zonyine. Buri imwe ibaho ukwayo. Utwana tw'injangwe iyo tumaranye amezi make na nyina nyuma y'uko tuvutse, buri kose gatangira kubaho ubuzima bwako konyine. Abantu boroye injangwe baziha ubuzima bwiza bwose bushoboka nko kuzigaburira no kuziha aho kurara, ariko bisa naho zikurikiza amategeko yazo bwite. Gusa ubu bwigenge zikesha abakurambere bazo buri mu byo abantu bazikundira. Imbwa yifata umuryango uyoroye nk'umuryango wayo bwite kandi yishima iyo iri kumwe na ba nyirayo, mu gihe injangwe yo iba ishaka kwikorera ibyayo yonyine buri gihe. Ntabwo ari ryo tandukaniro ryonyine gusa hagati y'izi nyamaswa. Injangwe zose, ni ukuvuga izo tworora, inturo ndetse n'injangwe nini nk'ingwe, urusamagwe, puma n'izindi, zigira amenyo asongoye cyane kandi zikagira inzara zishobora guhisha. Zishobora kuzisohora hanze ukazibona, ariko iyo zitarimo kuzikoresha zizihisha mu majanja yazo. Aha ni nk'igihe zirimo kwiruka. Tukivuga ku kwiruka no gusimbuka, injangwe ifite ubushobozi bwo gusimbuka ivuye hasi ikazamuka ikagera muri metero 2 mu kirere. Iyi ni impano isangiye n'umwe muri babyara bayo uba muri Afurika y'Amajyepfo ubeshejweho no guhiga inyoni. Iyi yitwa serval. Ni akanyamaswa kameze nk'injangwe y'ingiyi tworora, ariko kakagira amabara nk'ay'ingwe. Kaba ku butaka ariko gahiga inyoni mu kirere. Iva ku butaka igasimbuka ikagera muri metero 3 hejuru, ikamanura y'inyoni ikayirya.
hari ibiti bipima metero 3 z'uburebure. Iki ngiki inyoni kirimo ntabwo iri mu bwihisho kuri Serval. Injangwe inafite ubushobozi bukomeye mu gusimbuka igana imbere. Ishobora gusimbuka igana imbere ikagwa muri metero zirenga 2 cyangwa se intera ingana n'uburebure bwayo inshuro 6. Ubu bubasha injangwe ibukesha ingufu n'ubushobozi bw'amaguru yayo y'inyuma, kubera ko yashinga hasi agafata ubundi kegeranya ingufu zayo zose igasimbuka. Ifite umugongo umeze nka resoro. Urutirigongo rw'ibinyabuzima byose ruba rugizwe n'ibyitwa ingoro, vertebre. Ni turiya tubumbe tuba tugiye ducomekeranye tugakora urutirigongo rwose. Ku njangwe hagati y'ingoro n'indi cyangwa se vertebre n'indi haba harimo umusokoro. Iyo yiteguye gusimbuka kumwe birimo kwirundarunda, wa musokoro uriyegeranya ku buryo ingano yayo mu burebure yigabanya inshuro 4. Ni nk'uko wafata rasoro cyangwa se uriya mukwege uba ugiye wigoronzoye ukawukanda ukawugira muto, warangiza ukawurekura uhita utumbagira. Urutirigongo rw'injangwe n'ingwe n'intare narwo rero nuko rumeze. Iyo irambuye amaguru y'imbere irimo kwiruka, umugongo wayo urakweduka. Amaguru y'inyuma yakwegerana n'ay'imbere byose biri ku butaka, umugongo ukihina ikaba nto, ikaba yegeranyije ingufu zo guhita yongera kwirasa imbere. Uku niko injangwe ishobora kwiruka ibirometero 48 ku isaha. Twebwe umuvuduko wacu wa nyuma munini ni ibirometero 45 ku isaha. Ibi bihindura injangwe imwe mu nyamaswa zizi cyane guhiga no kwiruka. Ingingo z'amaguru n'amaboko yayo zuzuye amatembabuzi atuma ishobora kwihanganira kwisekura ku butaka yisimbutse cyangwa se irimo kwiruka. Mu matwi yayo harimo icyumviro kiyifasha kumenya icyerekezo, ni ukuvuga kumenya hejuru ahariho no kumenya hasi ahariho, igihe isimbutse iva hejuru ijya hasi cyangwa se igihe iva hasi ijya hejuru. Iyi niyo mpamvu niyo wayifata ukayijugunya mu ntera ushaka, irahanuka ikagwa ku maguru yayo. Niyo yaba iri mu kirere ishobora kwihindukiza inshuro zose ishaka, ariko ikamanuka ikagwa ku maguru yayo ku butaka. Ifite ubushobozi bukomeye bwo kurira igiti ku muvuduko munini cyane, ariko kumanuka birayigora. Iyo iri mu giti ishobora kugendagenda ku ishami ryose ishaka ntigwe, kubera ko ikoresha umurizo wayo mu kugenda iringaniza uburemere bwayo kuri buri ruhande ku buryo idahanuka. Bivuze ko ishobora kwambuka iteme ry'igiti kimwe ntigwe, bitewe n'uko uko itera intambwe igenda yerekeza umurizo muri buri cyerekezo, iburyo cyangwa se ibumoso, ku buryo idashobora kugwa. Kuri iyi ngingo injangwe ni inyamaswa ikinira mu kibuga cy'abakuru. Yiba ingana nk'ingwe mu bunini, iba yiruka kuyirusha. Igira ibyumviro bifite ububasha bukomeye cyane. Hari amoko y'injangwe nk'iyitwa Serval twavugagaho mu kanya, igira amatwi ameze nk'ay'agacurama. Amatwi yayo abiri buri kumwe kurigenga. Buri kumwe ishobora kukwerekeza mu cyerekezo ishaka gitandukanye n'icy'ukundi, kandi kukumva ibyako bitandukanye n'iby'ukundi. Ifite ubushobozi bwo kumva imbeba ziri mu myobo yazo, hahandi ho udashobora kumenya ko hari n'imbeba iri hafi aho ngaho. Bivuze ko ishobora kugenda ikagera aho imbeba iri itayibonesheje amaso, ahubwo igenda iyumva. Imbeba ziri mu miheno, iyi ngabo irimo guhamagara ingore, isohora ubwoko bw'ijwi ugutwi k'umuntu kudashobora kumva. Ni amajwi bita ultrason. Ni ijwi riba riri ku muvuduko munini cyane ku buryo ugutwi k'umuntu kudashobora kuryumva. Iyo babaze mu byitwa hertz bakoresha bapima umuvuduko w'ijwi, basanga ama ultrason apima hagati ya hertz 1016 na hertz 1,010,000. Kugira ngo abantu bumve ijwi nk'iri ngiri bibasaba kurishyira mu byuma birigabanyiriza umuvuduko. Igihe uri mu nzu ituje cyane nta kintu na kimwe urimo kumva, hari igihe mu gisenge haba hari imbeba zirimo gusohora mwene aya majwi wowe udashobora kumva. Ukumva haratuje cyane, nyamara iyo muri iyo nzu hari injangwe, dore ibyo birimo kumva. Kugira ngo turyumve nuko barishyize mu byuma, barishyira ku rwego amatwi yacu ashobora kumva. Niyo mpamvu ushobora kuzabona injangwe isa n'iyubikiriye imbeba ahantu mu nguni y'inzu, kandi wowe iyo mbeba ukaba utarimo kuyibona, utarimo no kuyumva, ariko injangwe ukabona irubikiriye isa n'igiye gufata ikintu, kubera ko iba yumva aho kiri ikoresheje amatwi yayo. Nayo ntabwo ibirimo kuyibonesha amaso, ariko ibiyumva. Mu guhiga ikoresha cyane amatwi, ariko n'amaso yayo nayo yaremewe guhiga. Ifite amaso akubye yacu inshuro 6 mu bushobozi bwo kubona cyane cyane mu mwijima. Kugira ngo ibone mu mwijima iba ikeneye urumuri ruto cyane, rwa rundi rutagira icyo rumarira umuntu, ariko yo ihita irubyaza umusaruro mwinshi. Mu jisho ryayo
habamo ibyitwa batone nyinshi cyane. Batone ni ubwoko bw'utunyangingo tw'ijisho dushinzwe gushakisha urumuri aho ruri hose tukarubona tukarukurura. Izi nizo zifasha umuntu kumenya ko bacanye itara kandi afunze amaso. Inyuma ahagana ku mpera y'ijisho ry'injangwe hari ikimeze nk'indorerwamo gikubitwaho n'urumuri kigahita kirusubiza aho ruvuye. Iyo urumuri rwinjiye mu jisho ryayo maze ntiruhure na batone n'imwe, ni ukuvuga twa tuntu dushinzwe gukurura urumuri, iyo rugeze kuri ya ndorerwamo rusubira inyuma aho ruvuye, kandi muri uko gusubira inyuma kenshi ntabwo rubura batone ruhura nayo. Iyo hagize urumuri rwinjira mu jisho ry'injangwe ntirugire batone n'imwe ruhura nayo, haba mu kugenda cyangwa se mu kugaruka, ruragenda rugakubita kuri ya ndorerwamo rukagaruka hanze aho dushobora kubona. Ariyo mpamvu mu mwijima iyo hari urumuri ruke rwinjiye, haba mu cyumba cyangwa se mu mwobo cyangwa mu gihuru kirimo injangwe, ubona amaso ya njangwe asa n'acanye. Ubu bushobozi bwayo bwo kumenya kubyaza umusaruro urumuri rukeya uko rwaba rungana kose bituma mu masaha yo ku manywa ikunda gusa n'ifunze amaso kugira ngo igabanye urumuri rwinjira mu maso yayo. Buriya bwanwa bwayo buba buteye ku munwa, ariko impera zabwo zihura n'udutsi tugenda tukagera ku bwonko, ku buryo mu mwijima igenda ibukoza ku bintu ikamenya intera iri hagati yayo n'ibyo bintu ikozeho. Injangwe uyikuyeho ubwanwa bwayo waba uyiciye kimwe mu bice by'umubiri gikomeye cyane. Ni gute impigi y'inka zikurura urwego yavuye mu ishyamba ikisanga mu ntebe zacu no mu buriri bwacu? Ni gute tutabasha kubona iyi miterere n'imikorere yayo idatandukanye n'iya bene wayo bakeba mu mashyamba no mu bihuru? Abakurambere b'injangwe zose zo mu isi, zaba intoya tworoye cyangwa se nini ziba mu mashyamba, bavukiye mu mashyamba yo mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya. Ni mu myaka miliyoni 10 ishize. Uyu munsi aya mashyamba abamo ubwoko bw'injangwe ifite isura iri hagati y'izi njangwe tworoye n'injangwe nini zo mu mashyamba, yitwa Panthère nébuleuse. Ni ubwoko bw'urusamagwe. Injangwe za mbere zabayeho zari impigi z'ibitangaza ku buryo zakwirakwiriye hose kugera zivuye mu mashyamba. Byageze aho zimenyera ubuzima bw'aho ariho hose, haba mu mashyamba y'inzitane, mu mukenke cyangwa se mu butayu, zigera aho zigenda zibyara amoko atandukanye y'injangwe. None uyu munsi hari amoko asaga 30 y'injangwe zororwa, hakaba n'andi arenga 30 y'injangwe z'igasozi, zirimo inini n'intoya. Uyu munsi aho wagera hose ku isi, nko mu butayu, mu mashyamba, hejuru mu bushorishori bw'ibiti, mu mukenke, mu rubura, hafi y'amazi, mu bishanga no mu bibaya, kugera mu ntebe zacu hose wahasanga ubwoko bw'injangwe zihariye buba aho hantu. Zamaze amamiliyoni menshi y'imyaka ari inyamaswa z'igasozi zidashobora kugira aho zihurira n'umuntu, kugeza ubwo amateka yazo n'ayacu byaje guhura. Mu myaka irenga 10,000 ishize, muri kamwe mu duce two mu burasirazuba bwo hagati kitwa Croissant Fertile, abantu batangiye kuhahinga ibinyampeke. Bwari bwo bwa mbere umuntu ahinga, kubera ko mbere nabo batungwaga n'ubuhigi. Mu byaro bya mbere abantu bagitangira guhinga, habaga huzuye ibinyampeke basaruye cyangwa se bikiri mu mirima, maze biza gukurura inyamaswa z'inkegesi zitagira ingano. Inkegesi ni ziriya nyamaswa zose zirya ibintu zisa n'izibikegeta, zirimo imbeba n'izindi. Abantu nk'inyamaswa zirusha izindi zose ubwenge bahise batekereza uburyo bwo kwikiza uwo mwanzi utari ukenewe. Uko niko injangwe yinjiye mu buzima bwacu, iza ari umutabazi ukenewe cyane. Icyo gihe ariko ntabwo iyo abantu batangiye korora ari iyi ngiyi tworoye uyu munsi, ahubwo yari indi njangwe y'igasozi, gusa iri muri babyara ba hafi b'iyi tworoye. Yo yari nini kuruta iyi ngiyi tworoye. Yakuruwe n'izo mbeba zabaga mu bantu, birangira igeze mu mazu yabo, batangira kubana nayo. Abashakashatsi mu bisigaramatongo babonye ibimenyetso bigaragaza ko mu ngo zo mu Misiri ya kera habaga injangwe mu myaka 2000 imbere ya Yezu. Ku bishushanyo bimwe na bimwe bimaze iyo myaka yose, hagaragara iby'injangwe zirimo guhiga inyoni n'imbeba. Injangwe zari zibafitiye umumaro munini, ku buryo mu ngo z'abanyamisiri b'icyo gihe, iyi injangwe yo muri urwo rugo yapfaga, abarutuye bose biyogoshaga ibitsike nk'ikimenyetso cy'icyubahiro bayihaye. Ku banyamisiri b'icyo gihe, injangwe zari zirenze kuba inyamaswa abantu borora hagamijwe guhorana nazo gusa. Uyu munsi mu nzu ndangamurage ya Manchester mu Bwongereza, Manchester Museum,
hakorera impuguke mu by'amateka ya Misiri Dr Campbell Price niwe wakoze ubushakashatsi ku buryo abanyamisiri b'icyo gihe bafataga injangwe nk'inyamaswa ntagatifu. Bien sûr, les chats étaient très utiles. birumvikana injangwe zari zifite akamaro kanini cyane kuko zahigaga imbeba zoneraga abaturage, ariko abanyamisiri bo bari bafitanye imibanire yihariye n'inyamaswa, cyane cyane injangwe. Bazibonaga nk'abahuza hagati y'abantu n'Imana, ariko ibi bakarushaho kubyubahiriza ku njangwe bitewe n'imyitwarire yayo yo gukunda kuba yonyine. Uyu munsi niyo mpamvu injangwe bayisanisha na Misiri ya kera. Étroitement à l'Égypte antique. Bitewe n'uko injangwe yari inyamaswa ntagatifu, kenshi yaturwaga Imana, kandi henshi mu gihugu habaga ibibumbano n'ibishushanyo by'injangwe. Injangwe nyinshi zapfaga, zarumishwaga maze zikagurishwa nk'amaturo agomba guhabwa Imana. Zageze ubwo zigurwa ku bwinshi ku buryo abanyamisiri hafi ya bose batangiye kujya borora injangwe kugira ngo nizikura bazazice, bazumishe, bazigurishe nk'ibitambo. Mu 1890 hari ubwato bwajyanye mu Bwongereza injangwe 180 zumishijwe zigurishwa mu cyamunara i Liverpool kugira ngo zikorwemo ifumbire. Injangwe 180 ubwazo zirumvikanisha mu by'ukuri umubare w'injangwe zari mu Misiri. Gusa izabaga mu Misiri zose ntabwo zatanzweho ibitambo. Hari izo bapakiraga amato ari nzima bakazohereza mu bindi bihugu kugira ngo zijye guhiga imbeba. Uku niko zimwe zageze mu Burayi. Nyuma yaho abamisiyoneri b'abanyaburayi bagiye bajya kwamamaza ubutumwa bwiza hirya no hino ku isi, maze bakajyana injangwe zabo, bituma zikwira ku isi yose. Uyu munsi turi amamiliyari y'abantu babwiwe ko injangwe y'umukara itera umwaku, kandi benshi baracyabyizera. Mu nzu zita ku nyamaswa zo mu ngo, injangwe y'umukara kugira ngo izabone umuntu yitwara kugira ngo ajye kuyorora biragoye. Abantu benshi bazi ko izi njangwe zitera umwaku, kandi ibi ngibi ntabwo ari ibyavuba. Ni imyumvire yabayeho kuva mu mwaka wa 400 kugera nibura mu mwaka wa 1400 nyuma ya Yezu. Mbere y'iki gihe injangwe y'umukara yigeze kuba injangwe nziza ikundwa na bose. Ni kera cyane mu gihe cya Misiri ya kera, nahagana mu mwaka wa 60 mbere ya Yezu. Iki gihe abanyamisiri bari bafite imana yitwaga Bastet. Bastet yari injangwe y'umukara. Yari imana ikunzwe cyane ku buryo mu mijyi imwe n'imwe mu Misiri bakoraga ibirori mu izina ry'injangwe. Abaturage iki gihe bafataga injangwe bakazumisha bakajya bazisenga mu izina rya Bastet. Uwabaga atunze injangwe yasabaga ko napfa bazamushyingurana nayo, kubera ko bifuzaga kujyana nazo mu yindi si tujyamo iyo tumaze gupfa. Aba niyo batajyaga mu by'imyemerere, ahubwo bakareba ku njangwe nk'inyamaswa, bagaragazaga uburyo ari inyamaswa nziza irya icyonnyi cya mbere cyari kibazengereje, imbeba. Hanyuma hakwiyongeraho n'imana y'injangwe yafatwaga nk'umurinzi w'imiryango, kandi ikaba imana yo kororoka no kubyara. Ibi bigahindura injangwe kimwe mu binyabuzima by'agaciro ku isi. Ku banyamisiri b'iki gihe, ibyiza byose bituruka ku gitsina gore byatangwaga n'imana y'injangwe. N'imyanya myororokero y'umugore mu ndimi zo mu burengerazuba bw'isi bayita injangwe. Abanyamisiri b'iki gihe bizeraga ko ubutagatifu bw'injangwe, cyane cyane y'umukara, bunagaragazwa n'amaso yayo afite ubushobozi bwo kugarura urumuri ku buryo mu gihe cy'umwijima ubona amaso yayo acanye. Impamvu yo gucana kwayo twayivuzeho. Ubu bubasha rero bwo kugira amaso acana nibwo abanyamisiri baheragaho bavuga ko iyi ngiyi ari inyamaswa ntagatifu, cyane ko abanyamisiri bakundaga urumuri. Mu mana zabo hanabagamo iyitwa Ra. Iyi yari imana zuba. Iyi mana y'injangwe Bastet yo bavugaga ko ari umukobwa wa Ra, Dieu Soleil. Hari imvugo bagiraga yuko iyi injangwe ifunguye amaso izuba rihita riyinjiramo maze igahita iyafunga, izuba rikayigumamo. Ikaba ariyo mpamvu iyo bwije hatabona tubona urumuri mu maso y'injangwe, kubera ko izuba ryayinjiyemo riba ritangiye kumurika. Nuko babyizeraga. Ibi byaje guhinduka bite rero ngo injangwe y'umukara ihinduke inyamaswa itera umwaku? Nyuma ya Yezu Kristu, Kiliziya Gatolika yashatse gusenya inkuru n'imigenzo yose ya gipagani yabagaho icyo gihe. Imigirire yo kwizera izindi mana, ubupfumu ndetse n'ibindi byose Kiliziya yashakaga ko bivaho. Injangwe y'umukara mu bihugu by'Uburayi yahuzwaga cyane n'ubupfumu kubera ikosa rya Lucifer. Ubundi uyu niwe ntandaro y'ibi byose. Lucifer yari imana y'urumuri mu Bagiriki, ikaba yarashatse umugore witwaga Diane.
Diane Victrix yari imana y'umwijima, yari imana y'ijoro. Lucifer na Diane rero babyaranye umwana w'umukobwa bamwita Aradia. Lucifer yaje gufata icyemezo cyo kuzana ku isi umukobwa we Aradia kugira ngo aze kwigisha abatuye isi ibirebana n'ubupfumu. Aradia yaje ku isi afite inyamaswa bagendanaga. Iyo nyamaswa yari injangwe y'umukara. Ngiyi inkomoko yo kuvuga ko injangwe y'umukara itera umwaku. Ntabwo byarangiriye ahangaha, kubera ko nyuma ubutegetsi mu Burayi ndetse na Kiliziya bashatse gukura ku isi injangwe zose z'umukara. Madame Marie Agnès Moller yanditse igitabo yise Qui a peur du chat noir. Alors en 1233 un décret interdit. Mu 1233 hasohotse iteka ribuza umuntu uwo ari we wese gutunga injangwe y'umukara. Iri teka ryanabuzaga abantu kugaburira injangwe y'umukara. Umuntu wese wafatwaga atunze injangwe y'umukara yafatwaga nk'umupfumu n'umurozi. Iyo bayigufatanaga, noneho wagira ibyago bagasanga ifite amaso y'icyatsi, icyo gihe wicwaga utwitswe. Injangwe z'umukara nazo mu Burayi bazicaga gutya, bazitwitse. Mu Bufaransa bazitwikiraga i Paris ahitwa Hotel de Ville uyu munsi. Gutwika ibihumbi by'injangwe byari bimeze nko gusukura roho z'abantu, cyangwa se gutanga ibitambo, cyangwa se kwirukana amadayimoni. N'umwami yajyaga yitabira iki gikorwa, akaza kugitangiza ku mugaragaro, abantu buzuye aho ngaho bakoma amashyi. Iyi myaka yabaye igihe kibi cyane ku njangwe z'imikara. Birashoboka ko bimwe bavuga by'uko iyi injangwe idahari imbeba zibyina bishobora kuba bifitanye isano n'iki gihe. Icyo gihe imbeba zatangiye kwidegembya cyane, kandi turabizi ko zikwirakwiza ibyorezo by'umwihariko ubushita. Mu kinyejana cya 14 ubwo 1/4 cy'abanyaburayi bicwaga n'ubushita, bitekerezwa ko umubare w'abishwe n'iyi ndwara wabaye munini cyane, kubera ko nta njangwe zari zihari ngo zihige izo mbeba zakwirakwizaga iki cyorezo. Bivuze ko kugerageza kumaraho injangwe ngo kubera ko zitera umwaku byateje icyorezo cyishe abanyaburayi barenga miliyoni 50 mu kinyejana cya 14. Iyi ndwara yabanje kumara abantu mu mijyi mbere yo kujya mu byaro. Mu byaro bamwe mu baturage bari barahishe injangwe zabo kugira ngo zijye zirya imbeba zaboneraga. Izi zararokotse maze nabo zibarokora iki cyorezo. Kugira ngo ubwicanyi bwakorerwaga injangwe buhagarare, mu Bufaransa byategereje ko Louis XV yima ingoma. Ni mu 1715. Louis XV we yakundaga injangwe ku buryo hari n'izo yari afite ibwami. Iki gihe nibwo abanyaburayi bongeye gukunda injangwe, none n'ubu bazitunze ku bwinshi ku buryo hari n'abazigendana mu nzira baziteruye. Ushobora gutekereza ko injangwe y'umukara yamaze kurokoka, ko wenda ubu ngubu abantu batakiyanga. Ntabwo ariko bimeze, kubera ko mu 2014 hari ikigo cy'Abongereza giharanira uburenganzira bw'inyamaswa cyemeje ko mu isi yose injangwe 7/10 zifatwa nabi cyangwa se zijugunywa na benezo ziba ari umukara. Kubera kugira umumaro icyarimwe ikagira n'igikundiro, injangwe yamaze kubona umwanya mwiza mu mazu yacu. Zimaze imyaka irenga 10,000 zibana natwe, ariko kugeza n'ubu ngubu ntabwo imico y'ubuhigi no kwitwara nk'aho zikiri mu mashyamba irazivamo. Gusa ku rundi ruhande natwe turazigondoza. Dutangira kuzorora twashakaga ko zizajya zihiga imbeba, bivuze ko twazishakagamo ubuhigi bwazo. Uyu munsi turifuza ko zireka kuba impigi zigahinduka inyamaswa zo mu rugo nk'imbwa dushobora kuba inshuti. Birashoboka ko umunsi umwe injangwe izahinduka umutima w'ubuhigi no kuba inyamaswa y'inkazi bikayivamo. Naha dusoreje iki gice muri iki kiganiro. Reka noneho tuvuge ku buzima, mu gice gitegurwa na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko amikoro adakwiriye kuba urwitwazo rw'imirire mibi ku bana? Buri gihe iyo bavuze imirire mibi, igitekerezo gihita kiza mu mitwe ya benshi ni abantu miliyoni 800 bicwa n'inzara buri munsi kubera ko badafite amikoro yo kubona ibyo kurya.
muri aba miliyoni 800, miliyoni 156 ni abana bari munsi y'imyaka 5 bamaze guhura n'ikibazo cy'imikurire. Baragwingiye haba mu bwenge no mu gihagararo. Aba barashonje, ntabwo babona ibyo kurya bihagije kubera ko badafite amikoro, barya nk'abarwayi, ariko uko kurya nk'abarwayi birabarwaza. Gusa kenshi twibagirwa ko imirire mibi buri gihe idasobanura kurya ibidahagije. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ribara abana miliyoni 42 n'abantu bakuru miliyaridi 1 na miliyoni 900 bafite imirire mibi idaterwa no kubura ibiribwa bihagije, ahubwo ibyo bafite babirya nabi. Benshi muri aba bantu bakuru bona bafite umubyibuho ukabije kubera imirire mibi. Imirire mibi ishobora guterwa no kurya ibidahagije mu bwinshi, kurya byinshi cyane, kurya igituzuye no kurya ibitarimo cyangwa se birimo intungamubiri nke, cyangwa se bikaba byandujwe n'udukoko kubera umwanda. Imirire ituzuye ku mwana itera icyuho mu mubiri we. Niba umubiri ukeneye ibiwutera imbaraga, ibiwubaka n'ibiwurinda indwara, iyo uwuhaye ibiwutera imbaraga gusa ukawima ibiwurinda indwara n'ibiwubaka, ubwo birumvikana uwo mubiri ntabwo uzakura ndetse n'indwara zizawufata byoroshye. Ingingo igaragaza ko kurya indyo yuzuye bidashingiye ku mikoro gusa ni uko uyu munsi imirire mibi itareba ibihugu bikennye gusa. Uyu munsi umuntu umwe muri 3 mu isi afite ikibazo cy'imirire mibi. Ni ubwa mbere isi yose yisanze ihanganye n'ikibazo cy'imirire mibi. Ku isahane yawe cyangwa se y'umwana wawe uramutse ufiteho ibijumba cyangwa se ibirayi cyangwa se umuceri cyangwa se ibindi binyamasukari kamere, ubwo waba ufite ibitera imbaraga. Wongeyeho igi cyangwa inyama cyangwa se amafi cyangwa se soya n'ubunyobwa, ubwo waba wongeyeho ibyubaka umubiri. Ibyubaka umubiri nibyo bituma umuntu asitara, igisebe kikikiza. Umubiri ugira ubushobozi bwo kwiyubaka. Kuri iyi sahani uramutse wongeyeho ibinyamavuta, cyane cyane nk'amavuta akomoka ku bimera, ari yari yadutekesha, ubwo ni ukuvuga ko waba wayatekesheje ibyo kurya, warangiza kuri iyo sahani ukongeraho ubwoko runaka bw'imbuto n'imboga kubera ko zibamo vitamine C, A, E na K. Ahangaho ukongeraho nka bimwe mu biribwa cyangwa se ibinyobwa birimo imyunyungugu nk'amata, amasaka, ibigori cyangwa se uburo, warangiza ukanywa amazi meza, icyo gihe waburiye cyangwa se ugabuye indyo yuzuye. Ibi biribwa byose tuvuze biraboneka bidatwaye amikoro menshi. Nk'ibikomoka ku matungo byo ibyinshi biba bikomoka ku matungo abantu benshi boroye. Kuba uyu munsi abana miliyoni 42 ku isi bafite imirire mibi bidaturutse ku mikoro make, bigaragaza ko imbogamizi ikomeye ituma habaho imirire mibi ku isi ishingiye ku bumenyi. Tegurira umwana wawe utarageza ku myaka 5 y'amavuko isahani iriho ibiribwa tumaze kuvuga kandi kenshi. Ibi byose nta kintu byaba bimaze igihe bitaba birimo isuku, yaba y'ibikoresho cyangwa se y'ibiribwa ubwabyo ndetse n'iy'ubitegura n'iy'ubitegurirwa. Buri munyarwanda aramutse afashe icyemezo cyo kubikora uko, ntabwo byatwara imyaka myinshi ngo ikibazo cy'imirire mibi kiveho mu Rwanda ndetse n'igwingira biri kumwe. Minisiteri y'Ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC nivuga ibi. Naha dusoreje ikiganiro wari uzi ko cy'uyu munsi. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.